izina rya Yesu Kristo maraso Yesu Kristo rimwe kabiri gatatu izina rya Yesu Kristo mu maraso ya Yesu Kristo imbaraga mwizina rya nimbaraga mwizina rya Yesu Kristo mu maraso ya Yesu Kristo uwiteka mana urumuri rukongora uwiteka mana urumuri rukongora mwizina rya Yesu Kristo uwiteka mana nguhaye ikaze nguhaye ikaze ukongore ikirura cyose kiri muri nge mwizina rya Yesu Kristo uwiteka mana urumuri rukongora manuka ukongore ikirura cy'umujinya mwizina rya Yesu Kristo uwiteka mana manuka ukongore ikirura cy'umujinya kiri muri nge mwizina rya Yesu Kristo uwiteka mana manuka ukongore ikirura cy'ishyari mwizina rya Yesu Kristo uwiteka mana manuka ukongore ikirura cy'ubwoba kiri muri nge mwizina rya Yesu Kristo uwiteka mana manuka ukongore ikirura cy'ugushidikanya kiri muri nge mwizina rya Yesu Kristo uwiteka mana umanuke ukongore ikirura cy'agahinda kiri muri nge mwizina rya Yesu Kristo uwiteka mana manuka ukongore ikirura kiri muri nge cyo kwitotomba cy'agahinda cyo kujajwa cy'urwango mwizina rya Yesu Kristo seguhamagara umuriro w'Imana umanuka ukongore ikirura cyose kiri kumera nabi muri wewe kiri kwangiriza ubuzima bwawe bwaba ubwoba bwaba urwango ryaba ishyari kaba agahinda kwaba kujajwa mwizina rya Yesu Kristo mwizina rya Yesu prayer prayer senga mwizina rya Yesu Kristo utuwiteka mana umanuke urimbure ukongore ikirura cyose ikirura cyose umujinya urwango ishyari kwitotomba kujajwa agahinda urwango ubwoba gushidikanya senga mwizina rya Yesu Kristo senga mwizina rya Yesu Kristo mwizina rya Yesu mwizina rya Yesu prayer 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 mwizina rya Yesu Kristo senze twizeye amen mwizina rya Yesu Kristo senze twizeye amen hamagara Imana muri rukongora ukongora ikirura cyo gucira imanza abandi mwizina rya Yesu Kristo maraso Yesu Kristo rimwe kabiri gatatu mwizina rya Yesu Kristo mu maraso ya Yesu Kristo mwizina rya Yesu Kristo mu maraso ya Yesu Kristo mwizina rya Yesu Kristo mu maraso ya Yesu uwiteka mana uwiteka mana manuka manuka ukongore ukongore ikirura ikirura kiri muri nge kiri muri nge cyo gucira imanza abandi cyo gucira imanza abandi cyo gutora amakosa abandi cyo gucira amakosa abandi izina rya Yesu Kristo izina rya Yesu uwiteka mana uwiteka manuka manuka ukongore ukongore ikirura kiri muri nge ikirura kiri muri nge cyo gucira imanza abandi cyo gucira imanza abandi cyo gutora amakosa abandi gutora amakosa abandi Yesu Kristo izina rya Yesu Kristo prayer senga usaba Imana igukize icyo kintu cyo gutora amakosa abandi ikintu cyo gucira imanza abandi mu izina rya Yesu Kristo mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu Kristo prayer prayer ikirura cyo gusharira
Ikongo ke mwizina ya Yesu Kristo. Ikirura cyo gusharira, uti kongo ka mwizina ya Yesu Kristo. Ikirura cyo gusharira. Kongo ka mwizina rya Yesu. Ikirura cyo gusharira. Kongo ka mwizina rya. Ikirura cyo gucira imanza abandi. Kongo ka mwizina rya Yesu Kristo. Ikirura cy'urwango. Kongo ka mwizina rya Yesu. Ikirura cyo kujajwa. Kongo ka mwizina rya Yesu. Ikirura cyo kwiganyira. Kongo ka mwizina rya Yesu. Ikirura cyo kwitotomba. Kongo ka mwizina Ikirura cy'ubwoba. Kongo ka mwizina rya Yesu. Ikirura cyo gushidikanya. Kongo ka mwizina rya Yesu. Ikirura cy'ishyari. Kongo ka mwizina rya Yesu. Ikirura cy'umujinya. Kongo ka mwizina rya Yesu. Kongo ka mwizina rya Yesu. Kongo ikirura cyose ntihagire na kimwe kigusigaramo, uhinduke uri umusha, uri mwizina rya Yesu. Mwizina rya Yesu. Prayer, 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 prayer. Prayer in the mighty name of Jesus we pray. Amen. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Abefeso, hallelujah. Abefeso bice bitandatu ku murongo wa 17. Hallelujah. Amen. Yesu ashimwe cyane. Amen. Haravuga ngo mwakire agakiza kabe ingofero. Hallelujah. Wagakiza kabi ingofero. Yesu ashimwe. Amen. Ingofero yagakiza. Ingofero yambara ku mutwe. Hallelujah. Amen. Kugiririnda ibitekerezo byawe. Hallelujah. Agakiza n'ibitekerezo ni kintu kimwe. Iyo ukize mu bitekerezo uba wabonye agakiza. Amen. Iyo utarakizwa mu bitekerezo nta gakiza urabona. Amen. Iyo ugitekereza nabi nta gakiza uburahabwa. Amen. Ariko iyo utekereza neza uba wabonye agakiza. Amen. Iyo utekereza positive warabonye agakiza. Iyo utekereza negative nta gakiza urabona. Iyo mpamvu Paulo yavuga ngo mwambare ingofero y'agakiza, no kuvuga ngo ibitekerezo byacu bihinduke. Tugiye gusengera ibitekerezo byacu mu izina rya Yesu Kristo, maraso Yesu Kristo mwe kabiri tatu mwizina rya Yesu Kristo mu maraso ya Yesu Kristo mwizina rya Yesu Kristo mu maraso ya Yesu Kristo mwizina rya Yesu Kristo mu maraso ya Yesu Kristo nambaye nambaye ingofero yagakiza ingofero yagakiza mwizina rya Yesu Kristo mwizina rya Yesu Kristo nambaye nambaye ingofero yagakiza ingofero yagakiza mwizina rya Yesu Kristo mwizina rya Yesu Kristo nekereza nekereza ibyagakiza ibyagakiza mwizina rya Yesu Kristo mwizina rya Yesu nekereza nekereza kugirirwa neza kugirirwa neza mwizina rya Yesu Kristo mwizina rya Yesu Kristo nekereza nekereza iby'urukundo iby'urukundo mwizina rya Yesu Kristo nekereza nekereza ibyo gukiranuka ibyo gukiranuka mwizina rya Yesu Kristo nekereza nekereza umugisha mu rugo rwanje umugisha mu rugo rwanje nekereza nekereza umugisha mu kazi kanje umugisha mu kazi kanje nekereza nekereza umugisha mu itorero ryanje umugisha mu itorero ryanje nekereza nekereza kugira indwara kugira indwara nekereza nekereza kubohoka kubohoka nekereza nekereza kugubwa neza kugubwa neza nekereza nekereza kwaguka impande zose kwaguka impande zose nekereza nekereza kugira umugisha kugira umugisha nekereza nekereza urubyaro rwishi urubyaro rwishi nekereza nekereza urubyaro rwiza urubyaro rwiza nekereza nekereza kuzamuka mu ntera kuzamuka mu ntera nekereza nekereza kwaguka mu mashure kwaguka mu mashure nekereza nekereza kwaguka mu itorero kwaguka mu itorero nekereza nekereza kwaguka mu rugo kwaguka mu rugo nekereza nekereza promotion promotion nekereza nekereza intsinzi intsinzi nekereza nekereza ubutunzi ubutunzi uko namba ingofero yagakiza uko namba ingofero yagakiza izina rya Yesu Kristo izina rya Yesu uko namba ingofero yagakiza mu izina rya Yesu namba ingofero yagakiza mu izina rya Yesu Kristo nekereza ibyagakiza mu izina rya Yesu nekereza ibyiza mu izina rya Yesu Kristo nekereza ibyiza mu izina rya Yesu Kristo izina rya Yesu Kristo izina rya Yesu Kristo ukomera mashima. Hallelujah. Amen.
ukuzakomeza utekereza ibyiza niko uzagira ibyishimo. Haleluya. Amen. Ukuzakomeza utekereza ibyiza niko uzagira ibyishimo kandi niko uzagera ku byutekereza. Amen. Yesu ahabwe icyubahiro. Amen. Ukuzakomeza utekereza ibyiza niko uzakomeza ugira ibyishimo kandi niko uzakomeza ugera ku byutekereza. Yesu ahabwe icyubahiro. Uyu munsi uti mfashe icyemezo. Mfashe icyemezo. Nonaha. Nona kuzahora ntekereza neza zahora fashi cemezo fashi cemezo nonaha nona kuzahora ntekereza insinzi zahora ntekereza insinzi fashi cemezo fashi cemezo nonaha nona kuzahora ntekereza kuzahora ibyo gukiranuka ibyo gukira izina rya Yesu Kristo izina rya gukomera amashimana yacu. Haleluya. Ninde wishimye nshuti yanjye ugiye kugera munsi nzi yawe. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Turangize dusenga na Yesaya 55 umurongo wa 12. Haleluya. Amen. Haranditswe ngo muzasohokana ibyishimo. Haleluya. Amen. Uyu munsi murava ngaha musohokanye ibyishimo. Amen. Haleluya. Amen. Ngo murasohokane ibyishimo. Basohoka ibyishimo. Uyu munsi murava ngaha musohokanye ibyishimo. Amen. Amen. Ngo muzashoregwa amahoro muvayo. Haleluya. Amen. Ngo muzashoregwa amahoro muvayo. Aho muva ni mu buhungiro, aho muva ni Babiloni, murashoregwa amahoro muvi Babiloni. Urugo rwawe rurashoregwa amahoro ruvi Babiloni. Amen. Itorero ryacu rirashoregwa amahoro rivi Babiloni. Amen. Ubutunzi bwacu burashoregwa amahoro muvi Babiloni. Amen. Umubiri wacu urashoregwa amahoro uvi Babiloni. Amen. Urashoregwa amahoro, ubutunzi bwawe burashoregwa amahoro muvi Babiloni. Amen. Holabag bimwe byari bya aranze birakunda mu izina rya Yesu. Amen. Birakunda mu izina rya Yesu. Birakunda mu izina rya Yesu Kristo.